Hello, hello. Hello. Amakuru. Nisawa, nisawa. Ninde tuvugana uherereye he? Okay, ni Atungimana Jean Paul mu Rwongo garutse. Yego Jean Paul. Hari ikibazo nungutse natakaga kubabaza kugira ngo munsobanurire. Ese kugira ngo isi bagende bavuga ngo kino gihugu kizagarukira ahangaha byakogwaga n'iki, ni bande, cyangwa ese inyuma y'isi hari ahandi hahari, cyangwa isi irakomeza ikagenda? Ese aba ni ikibazo nagira ngo munsobanurire. Muramukoze cyane, natunga Imana Jean Paul. Urakoze cyane, urakoze, ubwo ube hafi rwose tukubwire. Bandimwe ati ngiye ndajya mumbwire ibi by'ibihugu byagenze gute, ibi by'ibihugu bavuga ngo iki gihugu kiragarukira ha kiragarukira hangaha, ibyo byazanywe nabande? Mbere yuko hazaho ibihugu bihabwa ubwigenge bikana habwa imipaka, hari inama yabaye ikomeye. Ariko mbere yuko tuyinjiramo, ni inama ya Berlin mu Budage yabaye hagati y'igihumbi magana inani na mirongo inani na kane n'igihumbi magana inani na mirongo inani na gatanu. Hari harabayeho kurwanira ibihugu bya Afurika mu ikoronezwa. Umufaransa akaza abata ndahafashe n'ahanjye ndahakoroneza. Umunyaporitigali akaza ati nanjye aha ndahafashe. Birangira avuze bati ko tubona tugiye kurwanira muri Afurika. Yabaye ati noneho igishoboka ni kimwe, tugiye kwigabanya, buri wese amenye igihugu agiye gukoroneza agikurikirane. Aho ngaho hari mu nkwarara yari yiswe Scramble for Africa, aho aba banyaburayi benshi baje bibatanguranwa ibihugu bimwe na bimwe bya Afurika. Babirigi bakavuga bati dufasha ha, abandi bakavuga bati tufashe hano. Ariko biza kurangira bavuze bati biturabona birimo akavuyo, reka dukore inama buri wese tugende tumukatira tuvuge tuti Ubwongereza mwafasha ha na ha na ha. Ibyo byarabaye. Ariko mbere yaho gatoya hari ibihugu bya Afurika byinshi byari biyobowe mu buryo bwa cyami, aho wasangaga ngira ngo muzu ubwami bwakomeye cyane, ubwami bw'abami, mwumvise ubwami bwa Zamari, habaye ubwami bukomeye. Icyo gihe rero urumva abami muri icyo gihe cy'ubwami habagaho guterana, ndetse n'ubwami bukaba bwakwigarura ubundi, bityo imipaka igahora ihindagurika y'ibice runaka. Gusa nyuma y'ikoronezwa nibwo bihugu bimwe byagiye by'umwihariko muri iriya nama, nibwo bagiye bakata imipaka bitewe n'amateka make bakusenyaga ndetse n'inyungu zabo. Kuko nimba ngira ngo ufashe nk'urugero rwa hafi mu ikatwa ry'imipaka y'aka gace ka East Africa, uzumva ubwo Abadage bajyaga bagiranaga ibiganiro n'Ababirigi bari barafashe igice kirimo aho tubona DRC uyu munsi, aho bamwe bagiranaga ibiganiro bakavuga ati mwebwe mukate gutya muhatware, twebwe turagumana ngaha gutya. Ibyo byose rero ni iryo katwa ahanini hari abashingiraga ku mateka y'uburyo amasite bagiye bigarurira meze ateye. Ariko hari n'abandi bashingiraga ku biganiro hagati yabo bakavuga bati nimba bafasha aka gace rero imbibi reka tuzikate gutya dushingiye ku bwumvikane bwacu, bitewe na gahunda igihugu cyazaga gukoroneza cyabaga gifite. Ibi ngibi rero nibyo byatumye ibihugu bimwe bikatwa, imbibi zabyo zikatwa nabi. Hari abashingiraga ku ngano ndetse n'ibice ubwami cyangwa se uburyo bw'imitegekere basangagaho byari byaragiye bifata, ariko hari n'abandi babyirengagizaga bitewe n'inyungu, uburyo babonye agace karimo amabuye y'agaciro se, bakaba bagira ikindi gice bakururiraho bitewe ni inyungu babonaga. Gusa ibyo byose bikaba ibyinshi byarabanje kuganirirwa muri
iriya conference yiberire uburyo bwo kwigabanya utwo duce tumwe na tumwe. Ibyo rero nibyo byisanze ndetse bane bana hanabaho uburyo bwo kwemeranya imipaka bamwe bemeza yuko rwose ntacyo bibatwaye kuko ibyinshi bya imipaka imwe yagiye ishushanywa ndetse banatera amaborn abaho kwemeranywa yuko ibihugu byemera imipaka byashyiriweho biza kurangira muri ubwo buryo nubwo hari aho byagiye bikurura amakimbirane amwe namwe aho usanga n'uyu munsi hari amakimbirane ajya avuka bamwe bavuga bati nyamara iki gice cyari cyacu abandi bakavuga bati ibyo ngibyo ni abazungu babikase nta ruhare tubifiteho kandi amasezerano yasinywe ndetse abantu barabyemeranywa ariko urebye muri make nuko byari bimeze ariko mbere yaho mu bice byinshi nubu ngubu hari ibihugu bimwe na bimwe bikiyobowe mu buryo bwa cyami ariko mbere kubera ko hagiye haba ibyo nakwita conquering mu bijyanye n'ubwami bw'abami bwagiye bubaho bukomeye cyane ndetse hakaba n'intambara z'aba zagiye zihuza baje kukoroneza mu gabane wa Afrika ibihugu bitandukanye bya Afrika uzumva uburyo abanya Ethiopia barwanye bakamenesha abanya abataliyani uzumva intambara zikomeye zibasiye za global wars mu bice bya Afrika y'epfo abongereza bahanganye n'aba boers intambara nyinshi abanyafrika bagiye barwana banga ibyemezo bagiye bafatirwa n'abanyaburayi bamwe bakabasha gutsinda abandi bikagorana hari kindi wari wabajije uvuga ati se isi ubundi ifite ahigarukira ubundi bimeze gute ariko mu buryo bwumvikana bworoshye nuko icyo wabanza kwiyumvisha nuko isi iyo tuvuze umubumbe nyine umubumbe ubwo nti kintu kibumbye kiburungushuye bivuze ngo ushobora kuva hangaha ugenda ukaba wazenguruka isuka nanone ukagaruka ugasa ugahita uhinguka aho wari uhagaze bivuze ngo rero ni gira impero cyangwa si gira ahigarukira kuko ni umubumbe ubumbye ariko bitewe na rukuruzi iri hagati yawo ndetse na rukuruzi y'izuba ariko bikahura nanone n'ingufu ubuzengurukana bituma gukwegana ndetse gukururana hagati ya rukuruzi gravity isi rukuruzi isi ndetse na rukuruzi ituruka ku zuba byahurirana n'umuvuduko iriho bikarangira ari ikintu cy'ikibumbe ariko kiri mu kirere nacyo gituranye cyangwa se cyegeranye n'indi mibumbe nayo izenguruka muri ubwo buryo iri mu kirere ariko igituma itabasha kutawa murongo ibirimo ni kwa gukururana hagati y'ingufu z'inyenyeri iyo mibumbe bikikije nk'ubu twebwe inyenyeri tuvuga ko dukikije cyase itugaragiye n'izuba idufite ni ingufu zituma isigira stabilite cyangwa se itava mu mwanyiri nubwo ibizenguruka ariko kuba nimba ari ikintu kiri mu kirere kuba idatuma umurongo ngo ugende yirohe irunaka tutazi nuko hababayeho equilibre haba habayeho gukururana kw'ingufu zituruka kuzuba n'ingufu za zisi twita rukuruzi zisi cyangwa se Earth's gravity ibyo rero bituma ari umubumbe uri ahantu mu kirere natwe tukaba twarisanzeho ariko kubera ingano yacu ntoya cyane birangira icya kindi twita umubumbe tubasha kukigendaho ntiduhubuke cyase ntituveho ngo dutakare ariko urundi ruhare rukomeye nuko rukuruzi y'isi ifite izingiro ryayo rituruka mu bujyakuzimu mu mutima w'isi mu birometero birenga 2500 aho ngaho niho hari za ngufu zikurura ikintu cyose kiri ku isi watera karenge n'ubundi bikarangira umanutse ku buryo utaguruka ngo zamuke mu kirere reka dukomeze turebe reka ninyabye kuri Facebook muri ba bantu bari batwandikiye hagati aho ngaho twari tukiri mu bintu bijyanye n'ubumenyi bw'isi hari abashakashatsi ngira ngo hari inyamaswa nini cyane zabayeho mu myaka miliyoni irenga 63
zitwaga za dinezoro twagiye tubikora mu biganiro kumva tuvuga ngo hari ikibuye cyahubutse kikubita za Yucatan muri Amerika gitera ubushyuhe gituma ibyari ibiribwa izo nyamaswa zaryaga ndetse n'umwuka zabashaga guhumeka utanduye ubura ubiyanga zimwe ziratikira zirapfa zirashira burundu ku buryo uyu munsi usibye bikanka abashakashatsi babona izo nyamaswa zarazimye burundu hari rero ubushakashatsi bwagaragaje yuko usibye icyo kibuye cyaguye muri Yucatan muri za Mexico hari n'ikindi cyaguye ku mugabane wa Afrika mu gace tubonamo Guinea icyo nacyo kikaba kandi bikaba byaragwiriye rimwe ku isi ari nabyo byagize uruhare mu gutera ubushyuhe bwinshi bwatumye habaho inyamaswa nyinshi zibura umwuka wo guhumeka ibimera ndetse n'ibindi bintu byazitungaga birabura zimwe zari inyamaswa nini cyane zirimo izo zo mu bwoko bwa dinosaurs harimo iziguruka n'izindi zigenda n'amagu izo zose zabuze ibyo zirya kuko zari inyamaswa nini cyane zari inyamaswa zibarirwa mu bwoko bw'ibikururanda n'ibiguruka ariko nini rutura ku buryo byaje kurangira zibuze ibiribwa kubera umushyuhira wabaye icyo gihe izindi zibura umwuka wo guhumeka ziratikira zirapfa hari rero abahanga bagaragaje yuko hari ahantu babonye muri mu gice tubonamo Guinea haguye urubuye runini cyane mu mwaka urwaguye Yucatan rwagwiriyemo ari byo byateye insanganya zahise zirangiza izo nyamaswa zari inkazi kandi nyamaswa nini cyane zari ziriho icyo gihe katwirebere kuri Facebook ubwo no ku murongo wa telefone mwanya muto ndongera mbakire mbabwira yuko iyi ni Radio Salus iki kiganiro ni Salus Quiz abantu muri kutwereka ko mudukurikiye muri mu bice bitandukanye mbifurize kugira umugoroba mwiza abantu mudukurikiye muri mu karere ka Ngororero umugoroba mwiza abantu muri Nyamasheke umugoroba mwiza abantu muri za Nyabihu bantu mutwumva muri Zaburera bantu muri Gicumbi abantu bari za Rurindo bantu muri mu Burasirazuba bari Kayonza nabari Rwamagana Bugesera hano mu Majyepfo gabari za Nyanza Muhanga bantu bari Huye Gisagara Nyaruguru mwese umugoroba mwiza aha kuri Facebook witwa Shyaka we yatubwiye ati ishabanda bakurikiye Yolanda wo mu Burundi ati mbateze yombi undi witwa ndacyayisaba Shaban yagize ati ndi mu Burundi ahitwa Burambira ati ndajya mu muzodukorere ikegeranyo kuri Mossad ubwo aravuga ibiro by'ubutasi bya Israheli ubwo tuzareba ibyo twigeze ariko twazabakorera ikiri update kigezweho mukumva makuru mashya muri Mossad binavuga ko ari yo yagize uruhare rukomeye cyane mu kwica abayobozi bakomeye muri Hamas ndetse no muri Hezbollah ingi ikaba ariyo yakoze ubutasi bukomeye cyane buri ku kigero cyo hejuru ari naho hagiye usibye naho ngaho ndetse n'abayobozi bakomeye yaba abo muri Iran bagiye bicwa mu buryo butunguranye kandi bikorewe rwagati nta muntu n'umwe yigeze arabukwa bivuga ko ari ubutasi buhambaye bwa Israel bwa muri Mossad ubwo rero twazare uburyo koko tugushakira kindi cyegeranyo duhuza n'imirwano barimo uyu munsi